Nta bwoba ufite? Nta bwoba mfite. Ikibazo cya mbere kirabaza kiti: bwira igihugu kitabamo igiti ku isi ya Rurema. Nizere ko aho muri kose mukomeje kugubwa neza cyane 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 cyane. Aracyari Reki Rukunge TV, ni Bwira TV Show. Ese bimeze bite? Uyu munsi wa none turi mu kiganiro cyitwa Nkundira Mubaze. Muye n'abasista bameze fresh, bari kwitemberera, bagiye baremera hose. Ngiye gutanga 1000 ku muntu urakora ikibazo kimwe. Muri tayari? Muri tayari? Kumwe nande? Divine. Umeze neza? Nta bwoba ufite? Bwira igihugu kitabamo igiti ku isi ya Rurema. Kirakunaniye? 1000 kiragucitse? Okay, ntari, urakoze cyane. Nudagere nanjye mu kirere. Kabazo undi muntu nawe ngiye kubaza nawe umeze fresh? Yeah. Divine inshuti yawe ikibazo kiramunaniye, nawe ngiye kukubaza ikintu, sibyo? Nanjye. 0 ugabanyije 0 ni kangahe? 0 ugabanyije 0. Yagabanyije 0 ni 0. Uri seri? We nanjye. Uri seri? None se 0 ukubye 10 ni kangahe? Yesu arahita gahora nizere ko aho muhuriye hose umeze fresh. Ese ubundi wowe urabona ari kangahe? 0 ugabanyije 0 ni kangahe? Jya muri comment utange akantu. Hasta la vista, ibiceri birabacitse. Gusa ndabaye, hasta la vista, ndabakunda cyane. Ciao ciao.